Ya, nongeye kubasuhuza, ni kuri Kelly Music Show, aho tubagezaho ibintu bijyanye n'umuziki cyane. Hano dufite abahanzi bane bo mu muziki nyarwanda, baririmba indirimbo z'urukundo. Aba bahanzi uko ari bane, duhere kuri uyu muhanzi Juno Kizigenza. Juno Kizigenza ushobora kwibaza ngo ni muntu ki? Juno Kizigenza yaramamaye cyane, arakunzwe cyane kandi ntasiba gukora ingoma buri munsi. Aha tuhafite umuhanzi wa kabiri bita, bamwita Chriss Eazy. Chriss Eazy nawe ni umuhanzi ukiri muto cyane, ni umusore ukiri muto umenyekanye vuba. Ushobora kwibaza ngo aba bahanzi, dore dufite umuhanzi wa gatatu ari we bita The Ben. The Ben nawe, ese mbere na mbere muri abo bahanzi twabanje kuvuga, twahereye kuri Juno, dore bose uri kubabona muri iyi videwo, reba kuri screen yawe, ubundi mbere na mbere ikintu ubanza gukora, banza ukore subscribe, unatere inkunga ino videwo, unatere comment muri aba bahanzi uvuga umuhanzi ukunda kurusha abandi, uwo ukunda ingoma ze kurusha abandi, ninde se? Buri muntu wese agira umuntu afana, nubwo waba ufana umuziki ariko muri aba bahanzi siwaburamo uwo ukunda kurusha abandi, bitere muri comment ubyandike, tubashe kumenya uwo ukunda ari we tuvugaho cyane, kandi uwo ushaka kumenya amateka ye ari we utwandikira muri comment, ubutaha nzaza mbakora videwo mvuga ku mateka ye. Hano ku wa kane dufite undi muhanzi bita Ross Kana. Ross Kana nawe yamamaye vuba cyane, ariko uno muhanzi arihariye, ingoma ze zirihariye kimwe n'undi muhanzi uri hano bita Chriss Eazy. Chriss Eazy we akora videwo, ararenze cyane, ubona ko indirimbo ze ziba zihariye kandi indirimbo ze zoroshye gufatwa mu mutwe, abana benshi usanga baziririmba, ni indirimbo nziza kandi zimenyekana cyane, zikamamara mu masegonda make zisohotse. Mbere na mbere niba wumva ukunda umuhanzi umwe muri aba, nabanje kubabwira ko ugomba kwandika comment kandi ugakora kuri subscribe, ugakandaho, iyi videwo ukanayisharinga, warangiza iyi videwo ukayitera n'inkunga ukayiha like, ukazongera maze tukavuga ku bintu bijyanye n'umuziki nyarwanda. Umuziki nyarwanda ni umuziki mwiza cyane kandi birashoboka ko niba waba ushaka gukurikirana amateka y'aba bantu, kuko uyu munsi videwo naje gukora ntabwo iravuga ku mateka yabo, ahubwo videwo iravuga ku buhangange bafite n'uburyo bamamaramo. Aba bahanzi murabazi cyane, ariko mbere na mbere niba wakoze subscribe, videwo ubutaha nzakora izahita ikwiyizira muri message mvuga ku mateka yabo, ariko nagira ngo mbabwire ko ibintu bitagenze neza mu muziki nyarwanda, aho nyine ntabwo ibintu byagenze neza, ariko amakuru ntabwo ndayamenya neza, aho biri guhwihwiswa ko Chriss Eazy yaba agiye gukorana indirimbo na Ross Kana. Iyo ndirimbo izaba ifite amakuru ntabwo ndayakura neza, nzaza mbibabwira muri videwo y'ubutaha, murakoze cyane. Banyita Kelly, kora subscribe kuri channel yitwa Kelly Music Show maze ubashe kubona ibindi. Ibintu bidasanzwe kuri iyi channel, kandi wibuke gutera comment, unakore subscribe, uname like, navuga ku muhanzi ukunda kurusha abandi muri aba uko ari bane.